dufite kugeraho nuko hariho step imwe twagezeho ariyo gutanga ubutumwa dukoresheje imirimo igaragara. Okay, wadusobanurira mwabikoze he? Rero nimba mushaka ko Yesu aza mubwire bagenzi banyu ubutumwa. Icyo wamenye ukimenyeshe mugenzi wawe aho uri hose, waba ari mu gipangu cyanyu muturanye n'abaturanyi bataramenya umwami Yesu, hera aho ngaho. Ntabwo ari ngombwa ngo wamuje mu kindi gihugu. Bakunze kureba cyane kuri icyo kibazo bajije, ariko twebwe dusohoka mu nzu novuga yuko umugisha munini twagiriwe nuko ababyeyi bacu babanje kubyumva, barabyakira, baranadushigikira mbese mu muhamagaro wacu wo gukorera Imana muri ubwo buryo. Ni nayo mpamvu bitabagoye. Yego amajwi yaraje ari menshi, ese abana b'abakobwa bagiye gukurana n'abana b'abahungu, ese aba bana b'abakobwa hari ikintu cyari kibitse mu mutima wacu cyo kuvuga ngo n'ubundi papa si yacu yari yo kugarura abantu kuri Kristo Yesu. Yego turavuga rero kubera ko ari yo kugarura abantu kuri Kristo Yesu, kuri WhatsApp ntago byozaza biba nk'abantu badafite telefone wenda kandi dushaka abantu kugira ngo bakomere mu ijambo ry'Imana. Tuvuga reka tubisohore hanze, dukorere hanze kubera ko twari twavuze ngo intego yacu ni ukumenya. Yes, tubahaye ikaze ku Ikombe TV ndetse n'Ikaze Media, nkuko tubageza ibiganiro bitandukanye iyobokamana, politiki, umuco nyamurenge ndetse na showbiz cyangwa se imyidagaduro nko benshi babizi. Umunsi tukaba twabazaniye abatumirwa badasanzwe, ariko turi kumwe na mugenzi wanje, reka yivuge mu ncamake kugira ngo dukomeze ikiganiro cyacu. Turabakiriye cyane. Iyi ni Ikaze Media ndetse n'Ikombe nk'ibisanzwe. Nje kuri Mike nitwa Etienne. Hanyuma rero kuko mugenzi wanje abivuze murazibona kuri kamera zacu, tubafitiye inkumi ni beza cyane. Ndagira ngo noneho mbere yuko dutangira ikiganiro cyacu babanze batwibwira amazina yabo, hanyuma tuze gutangira n'ikiganiro cyacu. Murakaze neza. Murakoze. Banyita Madojoli. nitwa Mutimukiye Betty. Yego, tutaratangira tubibutse ko turi kumwe na Woodlake Moro cyangwa se Woodlake Mota nkuko East African English bivuga. Bafite imodoka zitandukanye kandi zigezweho. Ubakeneye wabandikira kuri please 1-832-359-1402. Iyo niyo namba wabonaho ubahamagara cyangwa se kuri WhatsApp. Uyu munsi dufite abatumirwa badasanzwe, abana bakiri bato. Umusore kubita abana wenda wenda mwamudusha imyaka nje afite imyaka 12 nindo bihakanye. Abanyarwanda n'umuturoza bavuga ngo n'umwana. Uriya muntu n'umwana mwiza. Okay, n'abana beza uko mubibona, nkuko mugenzi wanje abivuze. Reka baza batubwira mu ncamake. Hari ministeri bafite ifite ibikorwa bitandukanye kandi byiza cyane, ifite ivuga butumwa ridasanzwe. Nibwo bwa mbere mbibonye jewe, ngira ngo nta handi nubwo mubikora handi mwabibona. Buratunguwe. Utwo n'utubazo tugenda tuza nyine. Hari handi mwabibona wenda mba umwanya gutekereza, wenda mwabikopeye muri make cyangwa ni brand new. Okay, new generation sibyo niko yitwa ngira ngo. Yego. Okay, muri make new generation yatangiye gute, yatangiye ryari? Mwatubwira mu ncamake kugira ngo dukomeze ikiganiro cyacu. Okay, murakoze. New generation yatangiye mu 2020 mu kwa karindwi ku itariki 17. Byatangiye ari kuri WhatsApp igihe hari COVID, bari bafunze amakanisa. Ducreatinga group kugira ngo twibutsanya ijambo ry'Imana muri ubwo buryo. Hanyuma tugenda dutumira ababyeyi, abapasteri, ba Pastor Sunzu, ba Pastor Nkomezi, ba Maisha. Tugenda tubatumira bagenda batwigisha muri ubwo buryo, niko yagiye ikura. Yego, ukiraho ngaho mutangira uvuze ko yatangira WhatsApp group. Ese mwabigiyemo inama byagenze kugira ngo iyo WhatsApp group ije kujura?
Okay, ni njyewe wazanye igitekerezo hama mbibwira inshuti zanjye abo twasenganaga n'abandi nzi ko nyine bari bakomeye mu gakiza. Yego ukiri aho ngaho uvuze ngo inshuti zawe kwanza uri mu Buganda uruwe? Oya, ngendo wa Kenya. Okay, uri muri Kenya wa consultinze abantu ba Kenya gusa cyangwa se wa considereze inshuti zawe ziri ahantu hatandukanye? Nashizemo abantu b'inshuti zanjye zitandukanye. No kuvuga ngo bari muri Kenya gusa? Yego. Wow, interesting. Then umaze kubageza igitekerezo bacakiriye gute kugira ngo utangire WhatsApp group? Okay, bacyakiriye neza kubera ko twari inshuti no mu buryo busanzwe twarafatikanyaga gusenga maybe in box. Twarasenganaga umwe agatuma record ari gusenga gutyo muri ubwo buryo. Noneho tubivugana gutyo kubera ko byaratugoraga kuvuga ngo usengane n'uyu nguyu inbox n'uyu nguyu inbox kandi twese turi inshuti. Yego nuko. Okay, akabazo k'amatsiko nzabona cyane WhatsApp group zikorerwamo ibintu wenda bitari navugiye bokamana oriented cyane babirimo ugwenya ibiki ibintu bitandukanye. Ni gute umwuka wagiye sizo ko nabihuza umwuka ni gute mwumvaga muri umwuka umwe yasengera ahantu runaka kuri telefone of course afite ibintu bimu distraction zibari nyinshi. Ni gute mwabi overcomings? Okay, kubera ko twese twariseriye kandi twe tumeze nk'umuntu umwe duhuje ibitekerezo. Niyo mpamvu bitatugoye ta bintu by'uganya byari bihari kubera ko twari twanatumiye n'ababyeyi twavugaga ibintu biri seri. Okay, reka maze mpe mugenzi wanje umwanya nawe gira ico abaza. Okay, urakoze cyane mu bisobanuye neza ariko ndagira ngo noneho kurabona social media iyo uri gukoresha WhatsApp itandukanye no kubona like abantu bakoresha nka Zoom za Google Meet hari ukuntu itandukanye na WhatsApp. Rero kuvuga ngo mube wakoresha WhatsApp hariho messages ziri kuza ama notification how do you ni gute managingaga ico kintu uvuga ngo this is time yo gusenga then biriya bindi mukabishira ku ruhande? Okay, ukuntu twabigenzaga ntaho byari bitandukanye n'ibyo mu kanisa. Twatoraga umuhagarikizi, twakoraga affiche, tugatora umuhagarikizi. Umuhagarikizi uburyo yabikoragamo yoherezaga record akiyegereza abantu nk'ibisanzwe, tukayitegera akavuga ngo abantu turi kumwe nibazamura ibiganza, hanyuma kohereza twadustika twibiganza bikagaragaza ko twese turi kumwe. Yego n'umuvuga butumwa yajya kumuha umwanya akamwiyegereza hanyuma agakoresha record ngufi tukagenda tugaragaza ko turi kumukurikirana twumva. Okay, hanyuma rero noneho ahantu ndi kuko urabona ibintu cyane byo gukoresha like internet nko kuri Zoom na WhatsApp twebwe cyane muri Afrika byakoze cyane muri COVID, ariko na abantu bake ushobora kumva ko wasengera umuntu kuri WhatsApp akaba yumva ko nyine wamusengeye agafashwa cyangwa mugatarama kuri WhatsApp umuntu akaba yafashwa. Ni gute mwabikoraga kugira ngo usengera umuntu kuri phone cyabuze muvugane n'umuntu ube wafashwa cyangwa wafasha undi muntu? Kanunganira mugenzi wanjye murakoze cyane. Twabitangiye ari ibintu bisanzwe dusenga tubwiriza usibye n'ababyeyi gusa abapasiteri natwe ubwacu twaritoramo tukabwiriza. Ariko kubera ko twarihaye intego bugiye umuntu afite ikintu runaka afite gukora yiyima ibindi byose. Urebye akazagera amasaha yo gusenga ukabanza ukareka akazi kamwe wakagombye gukora ayo masaha kubera yuko uzi yuko ugiye mu materaniro. None tukiraho muri abana b'abakobwa kandi muri bato sometime kuko amasaha duhuriraho muri Afrika kenshi na amasaha ari hagati ya 2:00 3:00 kandi ico gihe abantu bose bari kurya ibiryo bya nimugoroba. No si igihe igitaramo cabaga nk'ico gihe uri nko guteka byagendaga gute? Ubone abavye ntibavuga ati umwana utaye ibintu bigenze gutya wabaye kirara izurimo ntabwo ari byo. Okay, mu busanzwe igitaramo cyacu cyatangiraga 3:00
za hano mu Bugande no muri Kenya arizo 2 zo mu Rwanda no Burundi. Ya twamakinga sure kubera ko tuba turi kuzirikana ibyo turi gukora, twamakinga sure yuko za saa ziri bugere akazi twakarangije, kandi novuga yuko n'ababyeyi nabo babihaye agaciro batari kubona yuko ari nk'ibintu byo gukina, ku buryo wamubwiraga nti mama njye mu materaniro agahita akubwira ntibyihorere sister cyangwa se bro wawe araje gufashe ubanza uje mu materaniro. Nibyo byadufashije gukomera no kugera ahangaha tugeze. Hanyuma rero muje gutangira kuko madavuze ko ari wowe niwe wagize icyo gitekerezo wabisangiza inshuti ze, hanyuma ni kiyihe ni izihe target cyangwa se aim mwari wari ufite utekereza ati twokora iki kintu nienda cyo dufasha, mbese ni nkize objectives zari imbere yawe uvuga ati iki kintu ngomba gukora gutya tukachivinga ikindi runaka? Okay, murakoze. Ukuntu nabitangiye nkuko nababwiye twabitangiye nyine ari abantu tuziranye mu gitaramo, turavuga ati kubera ko ari igihe cya covid kandi bafunze amakanisa, reka tube twibutsanye kugira ngo wenda umuntu wenda atazaja mu bindi bigatuma asubira inyuma. Turavuga ngo tuzoza twibutsanya muri ubwo buryo, ndetse turavugana n'abacu twabikoze ari nkatwe twenyine. Tago twari dufite igitekerezo cyo kuvuga ngo tuze dutumira ababyeyi. Twaravuze ati reka twebwe ducreating group, twebwe tuza dusenga twebwe twenyine. Dusenge muri twebwe avemo ababwiriza, tugende twibutsanya muri ubwo buryo, hanyuma bigenda bikura. Tuvuga ati none ahantu tugeze twariyumvishije twebwe ubwacu kandi dukeneye n'imfashanyo y'abandi. Turavuga ati reka tuza dutumira ababyeyi kubera ko nibyo byiza. Tugenda twemezanya muri ubwo buryo, tugatumira umuntu akemera kaduhugura nyine mu buryo bw'ijambo ry'Imana nk'uko byagiye. Okay, urakoze cyane. Mbere yuko nsubiza mugenzi wanje microphone, hari akantu gato yanje natinze. Urabona iyo uri gukoresha nka WhatsApp itandukanye n'izi app zindi zikora nka Zoom n'ibindi. Umuntu akohereza record nienda wa mwanya utegereje ko nimba ari umuvuga butumwa record yiwishika. Ubwo ntibyabaga ngombwa kuhuga kaba wahindukira ukaja nko guchatinga n'undi muntu, bigatuma nienda uva muri mood warurimo. Oya, kubera ko wabaga wihaye gahunda y'amateraniro. Ego byarashobokaga bamwe barabikoraga, ariko abandi wabonaga ko ari ngombwa kuguma aho ngaho cyangwa se wowe ugatanga commentaire mu gihe utegereje. Yego urakoze ko murabisobanura neza, kandi tukomeza kubashimira ku bitekerezo mwagize. Wenda sinzuza gusubiza kino kibazo. Okay, mbere ko wenda maze kubitekereza, tuzi ko ministeri menshi atandukanye akora wenda agamije inyungu runaka, cyane muri domain musa n'abanyuzemwo. Abantu kenshi baba bashaka inyungu runaka, bashaka finance, bashaka kugira ngo babone inyungu. Harabafasha bona finance ariko ari yo true work cyangwa se ari cya gikorwa giye gukora cyo gufasha abantu. Niyihe nyungu? Hari inyungu wenda rufite muri runaka wenda tutazi nkatwe tubonera muri iyi shusho nyine yo gufashanya, wenda ushaka kuzagera ku kintu runaka cyangwa se ikintu gifatika mu buryo bwa finance. Okay, murakoze. Inyungu zanjye ngiye nabonaga inyungu zo kugarura abantu kuri Kristo Yesu. Iyo niyo nyungu twakurikiye, yindi nyungu twakurikiye. Cyo kirashimishije cyane. Rero iyo ntego watangiye ari WhatsApp, byaje guhinduka gute? Bivamo ministeri twumva, byatangiye gute? Byaje gute? Okay, murakoze. Nkuko byaje ndiko kandi byaraje ngira umutima wo kuvuga ngo isohoke hanze. Hanyuma mbiganiza abavandimwe banjye nyine twari dusanzwe tuziranye, barabyemera, baravuga ati iki ngiki koko nicyo, kubera ko hari ikintu cyari kibitse mu mutima wacu cyo kuvuga ngo n'ubundi papasi yacu yari yo kugarura abantu kuri Kristo Yesu. Yego, turavuga rero kubera ko ari yo kugarura abantu kuri Kristo Yesu, kuri WhatsApp ntago byozaza biba
nk'abantu badafite telefone wenda kandi dushaka abantu kugira ngo bakomere mu ijambo ry'Imana tuvuga reka tubisohore hanze dukorere hanze kubera ko twari twavuze ngo intego yacu ni ukumenya ijambo ry'Imana cyane rero tubona ko ari ngombwa ko tuzuza tuvuga ubutumwa tugakoresha imfashanyo kubera ko ntabwo ushobora kubwiriza umuntu waburaye ngo umubwirize ati hari Yesu utanga amahoro ngo narangiza byumve akubwira ati uwo Yesu utanga amahoro ni uguhe ngewe utampa ibiryo cyangwa se ni uwuhe utampa imyambaro turavuga ati rero kubera ko ari ibyo ngibyo twihaye byo kuvuga ubutumwa bwiza bwa Kristo tuza tubibwira abantu dukoresheje imfashanyo kugira ngo babashe no kudutega amatwi iya ni intego yacu ni ukugira gusaba dutega amatwi kubera ko ntabwo ari ngombwa umuntu wese kukumva gusa mwari mushaka mbese kubafata muri ubwo buryo yego ukira dusubire inyuma gatoya mukiri kuri groupe mutaratanga ministeri ese gufatisha bano bayobozi abarevera tuzi abapasiteri tuzi ntibyabagoye cyane cyane nk'abana b'abakobwa kubageraho ntibyatugoye kubera ko twashatse babandi dusanzwe tuzi b'ababyeyi bacu ukamwandikira ukamubwira ati hari groupe yacu dushaka ko muduhugura mu buryo bw'ijambo ry'Imana nawe kubera ko ari ibintu bibarimo babyumva bikababohokera hari benshi batabikoze ariko abo byabohokeye barabikoze hanyuma akabazo gato aho ngaho uze ko intego kwari kugira ngo mubwirize abantu ariko mubabwiriza ari uko mubahaye ikintu gituma mubanza mukabaha ikintu gisoko kuba attractinga bakabazaho hanyuma mukababwira ijambo kandi urabona ko muri bato kandi je pense que muri mwebwe n'abantu bakibashaka kuba bakora muracari bato abenshi n'abanyeshuri mwatekerezaga ko ubushobozi bwo kugira ngo nuja kubwiriza umuntu ubanza ugira ikintu muha ubushobozi bwo kugira ngo muzaza mubikora mwatekereza ko buzava ikamwunganiraho gatoya urebye mu buryo bufatika twebwe nta bintu dufite of course abenshi twese turi abanyeshuri ariko twatekereje muri ya myenda yanje mikeya mfite nzakuramo amakanzu 2 mereza umuntu uwo muntu nawe azabwira mugenzi wiwe nyamara hari ibintu barimo baravuga bafite Imana ibizibambika itandukanye n'iyacu none dutekereza yuko muri bikeya byacu dufite ari byo tuzaheraho kugira ngo tuzane abandi kuri Yesu murakoze urakoze cyane ndagira ngo noneho tukiri kuca ministeri uburyo yavuye kuri whatsapp ikaba ministeri kuko ni ibintu abantu batamenyereye cyane kuvuga ngo muhereye kuri groupe whatsapp hanyuma igahita iba ministeri ariko ministeri yanyu kuko nje nayibonye ndagira ngo itandukanye n'izi ministeri zindi zisanzwe izo tumenyere twe mu Banyamurenge akenshi usanga bibanda cyane ku miririmbire ndene ni gute mwebwe mwavuze ati reka twebwe noneho ivuga butumwa ryo dushira imbere hanyuma kuririmba kuzinyi kubera ko ari cyo mwahisemo ko ari cyo mushira imbere kuririmba kukazinyi murakoze impamvu twibanze cyane ku ijambo cyangwa se ku butumwa nuko twabonye akenshi urubyiruko rwacu rw'Abanyamurenge cyangwa se urubyiruko muri rusange abenshi twibanze ku ndirimbo kandi indirimbo ikibabaje nuko twibanda ku ndirimbo kandi tutumva ubutumwa burimo duhitamo kuvuga ubutumwa kurusha kuririmba dufite abaririmbyi benshi muri no ministeri kandi tukagira n'abavuga butumwa benshi ariko twabonye ko ijambo ryo rikenewe muri iki gihe kurusha kumenya indirimbo nyinshi tudafite ibisobanuro byazo yego urakoze cyane kubisobanura rero twinjire mu buyobozi bwanyu ko nduhagaze twabaganirije twabisanzuye ariko tutaramenya nimba ari nde mukuru nimba ari nde mutoya nubwo bitewe nuko tuganiriye birasa nkaho ari we wayitangije ntabwo ari wayitangiye mwayitangiza nyuma muri abantu runaka cyangwa se bangahe banzu dusobanurire imiyoborere yanyu ihagaze gute mugendera wenda mwagendeye kuki kugira ngo mubishinge ese ubundi abayobozi bafite za manda karibu cyane murakoze simbashije kubumva neza sinzi nimba mwese icyo mbashije ubuyobozi bwanyu buhagaze gute yani dusobanurire uko wenda mugenda mukurikirana
wenda perezida sinzi nimba mumugira representa bla ukurikiyeho gutyo gutyo. Okay, kubera ko ari ibihugu bitandukanye kandi urumva twitangiye vuba. Turavuga ngo iki gihe izashira iki gihe cyangwa se grant yabo izashira iki gihe. Oya, kubera ko iracari vuba, haracari vuba. Yego. Yego, urakoze cyane. No kuvuga nta buyobozi mufite. Turabufite, ubuyobozi burahari. Icyo nari ngusobanuriye ko hataraba grant yo kuvuga ngo uyu nguyu azarangiza grant iki gihe. Yego. Rero ubuyobozi mufite niyihe myanya? Aha muri Kenya iwacu dufite imyanya yose. Kubera ko ni nkaho hari abantu benshi. Hano umuyobozi araza kubivuga. Hanyuma muri Kenya dufite representa na visi wiwe. Nibo bakora imisi yose. Representa ninde? Representa ni njyewe. Muri Kenya. Ariko urasa uri representa ku isi, uri representa muri Kenya. Ku isi. Nico nashaka kumenya neza cyane. Then wamuduha akadusobanurira uko mu Bugande bahagaze. Murakoze. Nk'uko yari abivuze, uyu ni utuyoboye ku isi. Abari mu bihugu bitandukanye. Hanyuma nanjye nije uhagarariye Ubugande. Impamvu nari mbabaje ako kabazo, wenda nkanje nshaka kujoininga naja kurinde. Ninde wenda kuja ku bantu bikirenga byangora. Wenda sinzi nimba hari abandi wenda notangirira wenda batoya cyane. Nta feda desje musaba mbese amafaranga yo kwinjira. Nibisaba. Uri umuntu ashaka kuja muri ministeri na membership ni free. Twebwe kuja muri ministeri nta kintu dusaba. Ta leta ugomba kwandika kugira ngo tukwakire. Ni bisanzwe ugomba kutubokaho, ntabwo turi abantu bakomeye cyane, turi abantu boroheje. Ugomba kuza ukatubwira tukakwakira. None se haje nk'umuntu like ni ka critère ukabona haje nk'umuntu numurara wo ku muhanda, mwamwemerera muri ministeri cyane? Twamwemerera kubera ko papasi yacu ni ubutumwa, ni ukuvuga ubutumwa. Rero twebwe umuntu uzi utugana ntitwomwigiza kure, kubera ko twebwe intego yacu ni ukuvuga ubutumwa. Twomubwiriza agahinduka akamba umwe muri twebwe. Hari uwo mushobora kuba kuva mutangiye hari umuntu mushobora kuba mwarabwirije ureke like twebwe twagiriwe amahirwe niko nabivuga muri societe yacu usanga abantu benshi dukura tuzimano do nubwo tudakishijwe ngo tweru ariko urabyirengagiza ari kubizi. Hari umuntu ushobora kuba mu gihe gito mumaze, hari umuntu ushobora kuba warabaganye mukamubwiriza mukamukiza. Tibirakunda titwobesha gusa abenshi bazabwiriza ababyeyi bagaguka bakavuga ati twafashijwe iki kintu cyari cyarambase ariko numvisha umutima kiretse. Mu giterane twakoze Nairobi ni ibyo bintu byarahabaye, bamwe bagaguruka bakavuga ati iki kintu ngewe cyari kimaze iminsi cyarambase ariko kubera ijambo ry'Imana kivuyeho. Wow, iyo ni feedback nziza mu murimo wo kuja mu ijuru. Rero tukira aho ngaho mutangiye wenda mumaze igihe gito nimba ntibeshe, ni ibihe mumaze kugeraho wenda namwe muvuga ati mu ntego dufite kameme ibi ngibi tumaze kubigeraho? Karibu cyane. Murakoze. Bitewe n'umwanya cyangwa se n'igihe gitoya tumaze dutangiye no ministeri, navuga yuko muri bimwe muri target zacu cyangwa se muri bimwe mu ntego zacu dufite kugeraho nuko hariho step imwe twagezeho ariyo gutanga ubutumwa dukoresheje imirimo igaragara. Wadusobanurira mwabikoze he? Twabikoze last Sunday. Ahantu bita Gwamwanja hano mu Bugande. Ni inkambi irimo amoko menshi ariko babayeho mu buzima butari bwiza. Urakoze cyane, twaranabyumvishije nazo zadukururiye kuza kubabaza ayo makuru ngo tuyamenye. Tukira aho ngaho niki wabwira abavuga butumwa wenda
bakora cyane mu magambo badakora mu buryo bufatika cyane cyane kuko iyo ntego yanyu numvishe ngo mubanza guhaza wenda bashonje kugira ngo babumve. Ni nk'ihe nama mwagira abavugabutumwa wenda babikora ukundi gutandukanye? Murakoze cyane. Ikintu nabwira cyane abavugabutumwa, igikenewe muri iki gihe hakenewe ubutumwa, ariko ubutumwa bugaragara. Ngira ngo turumvikana. Bivuze yuko ntabwo nasanga umuntu ntabwo yambona n'uburyo nambaye iwe atambaye inkweto ngo namara yumve ijambo ribumvemo. Niyo namubwira ibipande birenga 10 ntabwo ashobora kubyumva, aravuga ese iyo mana nje idashobora kunyambika nkuko yambitse Betty, iyo mana yibahe. Icyo nabwira abagenzi baje cyangwa se icyo nabwira abantu bose badutega amatwi nuko muri bikeya byacu twabifasha abatishoboye kugira ngo nabo bamenye yuko twebwe twagira amahirwe yo kwambara neza no kurya neza, atari ikindi nta kindi tubarusha usibye gukurikira inzira y'agakiza. Murakoze. Reka mwunganireho gatoya. Nkuko yabivuze n'ubwo buryo nanjye nari mfite kubivuga, gusa ikintu kimwe ushobora kumenya waba umuvugabutumwa cyangwa se n'undi ufite kubikora, cyane cyane urubyiruko, ntago papasi yacu Yesu yadusigiye ntago ari kubwiriza abantu bakijijwe, ahubwo no kubwiriza abantu badakijijwe. Icyo ngicyo niyo ntego Yesu yadusigiye ku isi. So ibintu byo kuvuga ngo bakomeze babwirize mu makanisa, musohoke hanze, hari abantu batarumva Yesu mu matwi yabo, hari abantu batarumva ko Yesu yakoze igikorwa gikomeye. Icyo ngicyo rero abantu bo mu rusengero, umuntu wese uba mu rusengero aba yarakijijwe, niko tuzi. Kereka uje agana urusengero ashaka gukizwa, yego ngo birashoboka, ariko umuntu wese uba mu rusengero arakijijwe. Rero birasaba ko dusohoka hanze tukagenda mukagenda mureba no ku mihanda hari abataramenya amakuru, ukababwira amakuru meza, inkuru nziza ya Kristo Yesu. Yego. Hanyuma rero tukiri kuri icyo ngicyo, kuko mwagiriwe amahirwe zimwe muri mu ntego mwari mwihaye ziba achieved, ariko ndagira hari umuntu hariya hanze cyangwa bari kudukurikira nshobora kuvuga ati kubera iki mwahisemo kuvuga ngo muza mukoresha ikintu kigaragara kugira ngo mubwirize umuntu, kandi wabwiriza umuntu nta n'icyo ufite kigaragara akumva? Okay, murakoze cyane. Ukuntu twebwe twabibonye, akenshi umuntu ntiyo guha umwanya kubera ko afite ibyo ari kuja gushaka. Example, igihe twagiye iriya abantu benshi barabonetse cyane, kandi suko batari bafite ibindi, ariko kubera ko hari imfashanyo byatumye bagaragara cyane, bituma avuga ati iyo mfashanyo nanjye igomba kongeraho kubera ko nyikeneye, areka kujya gushaka ubundi buzima aza kubushakira aho ngaho. Rero kuvuga ngo umuntu aguha umwanya nuko ukoresha ikintu. Hanyuma none ndagira ngo mutubwire, kuko nicyo kintu usa naho tugezeho ubu ngubu kuri muri bimwe mu byo mumaze kugeraho, ikintu muherutse gukora hano mu nkambi ya Rwamwanja. So urugezi rwanyu uko byagenze nuko mwakiriwe mugeze hariya, bitandukanye nenda nuko undi muntu ugiye nta kintu afite yakirwa. Ni gute mwakiriwe? Mbese expectation zanyu nimba uko mwatekerezaga ariko byagenze mumaze kugera hari? Ukuntu byagenze byaradushimishije cyane kubera ko twasanze ari abantu bafite ubumwe, bafite urukundo. Twabonye ukuntu abana baje kutwakira, abana batoya bavuza amapendo n'ingoma, baza kutwakira n'urukundo rwinshi. Kuvuga ko bivuze ko bafite urukundo rwinshi nubwo badafite ubushobozi bunini cyane, ariko bafite urukundo rwinshi rurenze n'abandi bafite ubushobozi. Yego. Hanyuma muja kubaha imfashanyo mwari mwabageneye, ico gihe cyo iyo step yo yari imeze gute? Kuko hari sometimes iyo umuntu akenye hari ukuntu ugira ibintu mu mitekerereze ukumva ko nienda umuntu nimbagiye kuguha kukwibonaho, yabonye ko uri umukene, yagusuzuguye, bese ibyo negativity cyane ku bantu bafite ubuzima butari bwiza biraza. Bese igihe mwavuze ati hari ikintu twabazaniye babyakiriye gute? Okay,
uko njye nabivuga sinzi mu mitima yabo gusa nyine babyakiriye neza ubundi iyo udafite tushobora gushinja umuntu ukuzaniye ikintu uvuge ati yambonye nk'aho ndi umukene oya kubera ko bakeneye ubufasha bunini cyane urebye ugereranyije hamwe na hano ntabwo bafite imyumvire nk'iya hano ibo bameze ukwabo nyine baracyari fresh ntabwo ari abantu ntibarahura na ambutiyaje yego ibo ikintu cyose ubazaniye barashima gusa twebwe ikibazo twari dufite ku ruhande rwacu ni ikibazo cyo kuvuga ngo se mana ibyo twazanye birabakwira icyo nicyo kibazo twari dufite cyonyine ariko bo bashimye uko nyine twabahaye yego okay hanyuma noneho ndagira ngo sinzi nimba hari ikibazo kadubwifite aho ngaho nagira ngo noneho tuje kuri indi step sinzi hari ikibazo abanza babaza hanyuma yego tukira aho ngaho wenda ngiye kubabaza akabazo kari challenging ese ubundi umunyabyaha n'ubuhe buryo mukoresha wenda ko mwumvisha ko ari umunyabyaha hari abantu bagendera mu kigare wenda bitewe n'aho bavukiye for example wenda nje mvutse muri famille mbona dusinda twese nkumva ko nta kibazo ntaco bintwaye wenda ubusambanyi bwarambase ariko nkumva ko nta kibazo n'ubuhe buryo mukoresha nk'abavuga butumwa kugira ngo munyemeze ko ndo umunyabyaha ngomba guca bugufi nkihana okay first tubanza kuvuga Yesu Kristo tukabanza kuvuga icyo Yesu Kristo yaje gukora icyo nicyo tubanza kugira ngo yiyumvishe ko ibyo arimwo bidahwanye n'ibyo Yesu Kristo yakoze hanyuma iyo yumvishe Kristo icyo yakoze bituma agira umutima wo kuva muri cya kintu ntabwo tumuciraho urubanza tumubwire ngo uri umunyabyaha oya tumubwira Kristo kwanza akamenya icyo yakoze kubwiwe bigatuma afata umwanzuro wo kuva muri bya bindi amuhesha icyubahiro yego usubije neza ukwiriye imbombo okay dukomeze rero ari kindi noneho ndagira ngo kubera umwanya ibibazo bimwe turagenda tubihina ikibazo mfite aho ngaho ni ikibazo kigira kiti ese ko muri mwe harimo abakobwa n'abahungu kandi bamwe bavuye muri Kenya duhuriye hano Uganda so kandi mu muco wacu ni gake umukobwa kuvuga ngo umukobwa usohotse mu rugo uragiye umaze iminsi irenga 1 cyangwa irenga 2 utari mu rugo iwanyu hariho ikintu ababyeyi badashobora kumva ese iyo musohotse ukavuga ngo ndagiye njanye n'abana b'abahungu tugiye mwivuga butumwa ababyeyi babifata gute ndetse cyabuze se societe murimo ntiba challenging ngo ati abana nabarara ibyo barimo ntabwo bisobanutse ese societe ibakira gute iyo musohotse hanze bakabona muragiye mugiye ahantu mukamara 1 abana b'abakobwa n'abana b'abahungu okay urakoze cyane ku kibazo cyizo tubajije mu busanzwe societe y'abanyamurenge bakunze kureba cyane kuri ico kibazo bajije ariko twebwe dusohoka mu nzu novuga yuko umugisha munini twagiriwe nuko ababyeyi bacu babanje kubyumva barabyakira baranadushigikira mbese mu muhamagaro wacu wo gukorera Imana muri ubwo buryo ni nayo mpamvu bitabagoye yego amajwi yaraje ari menshi ese abana b'abakobwa bagiye gukurana n'abana b'abahungu ese aba bana b'abakobwa bagiye gusohoka mu nzu ese abana b'abahungu babasohoka ibihugu bimeze bite na bite ariko kubera yuko ababyeyi bacu babonye yuko duhagaze mu muhamagaro wacu nibyo byabateye wa mutima wo kuvuga ngo reka dushigikire abana bacu muri intambwe nziza bagezemo aho kuvuga ngo bakurikire amagambo ya societe yego societe ntabwo yabyumvise neza ariko impamvu twakomeye impamvu tunagejeje ahangaha ni ukubera uruhare runini rw'ababyeyi bacu kudushigikira okay murakoze reka mwunganire icyambere nuko kwanza umubyeyi wawe akumenya iyo akuzi biba byoroshe icya kabiri nuko amenya ikiri muri wowe iyo yamenye ikiri muri wowe biba byoroshe
ntaze yita ku magambo y'abandi bantu, ntaze yita ku bindi. Kandi urebye navuye muri Kenya, murabona ko bigoye kugira ngo umare nk'iyo minsi uvuze uri hanze y'igihugu utari kumwe n'ababyeyi, biba bigoye ku mwana w'umukobwa. Ariko kubera ko papa yanyumvishe akamenya ikiri muri njyewe, akamenya n'icyo ngiye gukora, niyo mpamvu byamworoheye kuvuga ngo abyumve. Yego hari amajwi yamujeho amubwira ati uri kurekura abana b'abakobwa, nkanjye nazanye na mukuru wanjye avuga ati uri kurekura abana b'abakobwa gute? Habe nanjye hari abagiye baza baravuga ati wowe umwana w'umukobwa gute, ni gute ushobora kugenda hanze y'igihugu utari kumwe n'ababyeyi? Ariko impamvu ababyeyi batwumvishije ni uko batuzi kandi nuko bazi ikiri muri twebwe. Niyo mpamvu yaboroheye, ni nuko ari abakristo kandi bashigikiye icyo turi gukora. Yego, murakoze cyane ko numva twavuga bugaca bukira bugaca. Wenda kubw'umwanya reka wenda nize mbogamizi nk'abakobwa mwahuye nazo, wenda harimo n'abahungu sinzi imbaga mubavugira nka minisiteri ubwanyu, kuva mutangiye nize mbogamizi mugenda muhura nazo? Murakoze cyane. Imbogamizi zirahari. Akenshi twebwe abana b'abakobwa akenshi dukunze guhura n'imbogamizi mu miryango. Hariho benshi muri twebwe twatangiranye, ariko ugasanga umuryango uramwicarira ukamubwira ati wowe ubundi bwo iriya minisiteri ugiyemo n'iyiki, wishakamo iki, n'iy'abana, icya kabiri iyobowe n'ubwana bw'ubukobwa butoya, genda uve muri minisiteri ntacyo imaze, cyangwa se ntawe izakugeza. Ugasanga izo nazo ni imbogamizi zigenda zidufata. Ikindi abahungu nabo bagenda bahura n'izindi mbogamizi zitandukanye, harimo n'izo nabo. Ugasanga nk'inshuti yawe kugendera inama ati se ubundi bwo kurakurikira ubu bwana bw'ubukobwa ni iyihe ntambwe uzagera nk'umuntu w'umugabo? Sohoka muri minisiteri uje gushaka ubuzima busanzwe. Izo ni imbogamizi tugenda tubona. Ndagira ngo noneho turangiza dusa n'abagana ku musozo, nagira ngo mugenere message urubyiruko en general. Hanyuma ikindi nagira ngo mbabaze hamwe ko hari achievement umaze kugeraho, ndene muribona gute mu myaka 5 iri imbere? Murakoze. Duhereye ku byo umaze kugeraho nuko mubiteganya, murabona ko mu myaka 5 iri imbere muzaba mumeze gute? Urakoze. Dutangiriye kuri icyo ngicyo herukiyeho, bitewe n'aho tugeze ubu nyine, n'aho tugeze, n'aho twatangiriye, twebwe ibyo dutekereza kuzagera mu myaka 5 iri imbere nuko dushaka gukora ibirenze ibyo twatangiriyeho uyu munsi. Turashaka mbese, kandi twebwe ikintu cya mbere ndi bubwira abantu, ntabwo twatugendera ku moko. Turi gufasha umuntu wese bidatewe ngo ni umunyamurenge, ni umunyarwanda, ni umurundi, ubwoko ubwo ari bwo bwose. Turashaka, ijambo ry'Imana riratubwira ngo mugende mu mahanga muhindure abantu bose ku bintu mwa za Kristo. Rero ibyo dushaka kugeraho, turifuza ko tuzagera no mu yandi mahanga atari ayangaya y'ahangaha mu yindi myaka 5 iri imbere. Rero message nje ku giti canje nogenera urubyiruko bagenzi banjye, mureke tureke kwizirikana ubwacu, ahubwo tuzirikane bene data, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo tugirirane neza. Amen. Twe kwizirikana twebwe ubwacu. Yego. Noneho kubera yuko turi urubyiruko, usanga wigira ku ishuri ririho amoko menshi. Nkanje nigira ku ishuri ririho abanyamahanga benshi. Rero ni opportunity mpawe kugira ngo mbwirize uyu mugenzi wanje w'umusudani turi kumwe kugira ngo abashe kumva ubutumwa. Message yawe rero, intego yawe yo kuba kuri ico kigo ni ukugira ngo ubwirize n'uriya wundi utarakira agakiza kugira ngo akabone. Rero ni inshingano zawe guharanira kugira ugarura kuri Yesu. Murakoze.
ndabona gusubiramo ibyo yavuze nta kibazo kubera ko ndi kubishimangira mugani w'abanyamurenge yego noneho ndahera kuri kiriya yatangiriyeho cyo kuvuga ngo tuzoba tugeze hehe mu myaka 5 iri imbere. Twebwe ministeri yacu ntago ari ishira oya tagiri ari ishira izohoraho kugeza Yesu agarutse. Turabona mu myaka 5 turabona mu myaka 5 tuzoba tugeze kure cyane kubera ko no muri uyu mwaka dufite gukora ibindi birenze ibyo twakoze. Rero twebwe ntabwo turi bukore k'ibyo twakoze uno munsi, tuzoza tugenda turenga nka esikariye nka kazini cyangwa sitari. Icyo twakoze uno munsi tukirengeho imyanya miremire cyane. Rero ikindi yaravuze twobwira urubyiruko nuko twababwira ko muri abanyembaraga. Ikintu gikomeye gihari, Satani aragushaka na Yesu aragushaka. Rero abasore ikintu Yesu yadusigiye, umuntu wese wamenye Yesu Kristo, intego yawe ni ukuvuga ubutumwa. Nk'uko mugenzi wanjye yabivuze, ahantu uri hose hariho abatarakira Yesu Kristo. Rero intego yawe kuba aho hantu ni ukugira ngo mugenzi wawe uhari akire. Hari umuvugabutumwa watubwiye, aratubwira ngo impamvu Yesu Kristo ataraza ni ukubera umuntu umwe utarizera, niyo mpamvu ataraza ku isi. Rero nimba mushaka ko Yesu aza, mubwire bagenzi banyu ubutumwa. Icyo wamenye ukimenyeshe mugenzi wawe aho uri hose, waba ari mu gipangu cyanyu muturanye n'abaturanyi bataramenya umwami Yesu, hera aho ngaho. Ntabwo ari ngombwa ngo wamuje mu kindi gihugu, uzogenda ugera ahantu hakomeye nuhera aho ngaho. Yego rero icyo twabasaba ni uko mwava mu byo murimo muhugiyemo, muvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Yesu Kristo niwe utumye ugejeje aya magingo, kandi impamvu ugejeje aya magingo ni ukugira ngo uhindure wa wundi utarahinduka. Rero mukanguke nk'uko nabivuze mbere, musohoke mu rusengero, mubwiriza abantu bataramenya umwami Yesu. Hanyuma bashumbana intego zabo, impamvu ari umushumba ni ukugira ngo yigishe abakristo, tagara ukubwiriza. Ubundi hari umuvugabutumwa yavuze, aravuga ngo umukristo tabwirizwa arigisha. Uza wigishwa bakakubwira kubera ko wamenye Yesu Kristo ugomba kugendera muri iyi nzira, ugomba kugenda gutya gutya. Hanyuma umuntu utarizera niwe bagomba kubwiriza. Rero ibyo ngibyo byo kwigisha mubisigira abashumba, nibo babishinzwe. Hanyuma mwebwe musohoke muzane bariya batarakira umwami Yesu. Wow ndumva ministeri ifite amavuta yemwe. Tubibutsa gukora subscribe, comment ndetse muri ibitekerezo byanyu muri comment ndetse n'amashare menshi musangiza abagenzi banyu kugira ngo bumve bino byiza. Ngira ngo mufite na channel New Generation. Okay, mwana basanga kuri New Generation kugira ngo mubone ibikorwa byabo nyabyo, apana interview. Sibyo se? Rero akabazo kamatsiko turangiza, ese mubundi mufite support? Ndabona ibintu bisaba amafaranga menshi. Mufite support igaragara, wenda mufite aba sponsor muri make mu ncamake? Okay, murakoze. Nta sponsor turagira kuko mugenzi wacu yabivuze ngo kuyishakamo ndetse tukashaka no mu bavandimwe. Rero ikintu dusaba abantu bafite ico bashoboye ariko badafite uburyo, example nk'abantu bari hanze, abavandimwe bari hanze, nuko mwadusupportinga mu buryo bw'amafaranga kubera ko ikintu cyose gisaba amafaranga. Yego. Rero tubonye support muri ubwo buryo twogera ahantu hakomeye cyane kandi twozana abantu benshi. Wow. Ubwo rero abari kure n'abari muri Afrika ariko bafite uburyo, hari ikindi ugomba ushaka kuvuga? Okay, abafite ubushobozi urumva aha ni ahantu heza ho kuinvestinga mu butumwa bwiza, nta rindi shema nk'aryo.
murakoze mubavugishe mwatanga kontakiti zanyu vuga sinzi uwo twatanga kontakiti ziwe kugira ngo uzabakenera azabavugishe. murakoze ikindi yayubagiwe n'abifuza kwinjira muri minisiteri nta rwandiko rusabwa cyangwa se nta letere isabwa, imiryango irakinguye. turakeneye urubyiruko rwinshi, dukeneye abakobwa benshi, dukeneye abahungu benshi kugira ngo dufatikanye muri uru rugendo. yewe n'abagabo n'abagore barakenewe nabo kugira ngo dukomezanye. abifuza ayandi makuru cyangwa se ibindi bisobanuro banandikira ku nimero yanjye +256 770 664 575. ariko handika abashaka kubasapotinga kuko hari undi wo kwandika afite izindi objective. ashaka na consultation ku bintu runaka yanamubaza inbox ntacyo bitwaye. nanjye nimero ya 254 7 5 ubwo murabumvishije uzabakenera azobandikire kuri izo nimero. hari ikibazo cya nyuma wenda ufite? hari irindi jambo wenda tubaniganye mbere ko turangiza dushaka kubasiga muri kwibaza? murakoze cyane. ikintu twebwe tugiye gukora kano kanya tugiye gushimira abantu bose ndetse namwe tubashimira ku kiganiro cyiza mwatuganirije. ni byiza cyane twagikunze. hanyuma turashimira abantu bose, umuntu wese wagize icyo akora ku bw'abavandimwe ba Rwamwanja. Imana ibaha umugisha mwinshi cyane. twakoze ibintu byiza, muzabibona kuri channel yitwa New Generation Ministry. muzogenda mubibona. hari uwambaye ku bwawe, rero turabasabira umugisha mwinshi turuka ku Mana kubera icyo wakoze. ntibihagarare wenda waba utavuga ubutumwa mu buryo bw'ijambo ry'Imana, ukoresha no mu buryo bwo gufasha umuntu uri hafi yawe ubona ko adashoboye, ugasangira nawe. yego ugasangira nawe. rero turashimira abantu bose, abari muri Kenya, abari Uganda kubera ko nibo bakoze cyane, kubera ko tubegereye, abari muri Amerika, Australia ndetse na Canada, bose abagize icyo bakora bose turabashimiye cyane. turashimira ababyeyi bacu ntitwohema kubivuga kubera ko ni ngombwa cyane, kubera ko baraturera. turashimira Pastor Nkomezi yaritanze mu buryo bushoboka. wumva umuntu witanga kuturera turi abana batoya gutya, akanitanga no mu buryo bwiwe. amatike ntabwo ari twebwe twamubwiye, niwe wenyine wayigeneye. rero n'ibindi byinshi yagiye akora, turamushimiye cyane. turashimira Revera Maisha, Imana imuha umugisha mwinshi cyane, nawe yaritanze mu buryo bushoboka, mu buryo bw'amafaranga ndetse no mu mwanya wiwe aritanga. rero turabashimiye babyeyi, turabakunda cyane. tudahwema no gushimira ababyeyi bacu baturera mu buryo bwo mu mubiri cyangwa se ababyeyi bo mu buryo bwo mu mubiri, kubera ko nk'uko twabivuze baraturekuye, bumva ikiri muri twebwe, bumva intego zacu, tibazica. kubera ko iyo umubyeyi wanjye ari kuvuga ati ntahuja tibyari gukunda, ariko kubera ko yanyumvishije cyane, yumva n'ikiri muri njyewe aremera. rero turabashimiye cyane. turashimira abantu batwakiriye hano Kampala, ababyeyi bacu, ababyeyi ba Betty, ni ukuri batubereye ababyeyi beza. nabonye umuryango ugira urukundo, baracafite umuco wa Kristo, apana umuco wa kinyamurenge. bafite umuco wa Kristo bose. iwabo basaza biwe babiri bashatse na mukuru wiwe ndetse n'undi utarashaka niwe wari uri kutwitaho. bose n'ababyeyi babo bakoze uburyo bushoboka ndetse n'aka kanya baracari ko babikora. turabashimiye babyeyi, Imana ibaha umugisha. twungutse umuryango musha muri New Generation, abantu bafite urukundo bwinshi cyane. turabashimiye. impamvu tubivuze hano kugira ngo abantu bose babimenye, ni ukugira ngo umuntu udafite umutima wa Kristo, umutima w'ikivandimwe abashe kuwugira,
kubera ko twarungutse cyane ndetse batwigishije n'ibindi bintu byinshi bitandukanye banadukomeza mu buryo bw'intego zacu. Turabashimiye, Imana ibaha umugisha. Ndashimira umutima ukeye, muramubona n'umwana mutoya ariko afite ibintu byinshi mu mutwe wiwe, afite ibintu byinshi cyane. Niyo mpamvu abantu bagenda bakenerana n'ijambo ry'Imana mu Baroma 15:2 nimba ntibeshe, haravuga ngo mubere bagenzi banyu nyunganizi, buri wese akeneye undi. Rero turagushimiye umutima ukeye, mbivuze imbere y'abantu kubera ko biri ku mutima wanjye. Imana iguha umugisha mwinshi ku bintu wakoze kandi uzakomeze gutyo, uzokomeze wumve Kristo cyane. Yego, murakoze cyane, nka mwene wacu yarondogoye cyane ariko ibintu byose yavuze ni byiza. Nanjye mfashe umwanya wo gushimira Ikombe TV ndetse n'Ikaze Media kuba mwadutekereje mukabona yuko ari ngombwa kugira ngo dusharinge bino bitekerezo cyangwa se zino ntego zacu. Imana ibahe umugisha. Ndashimira uhereye kuri cameraman twari turi kumwe mu bikorwa byacu byose, aba new generation batekereje yuko ari ngombwa kugira ngo dukore muri iki gihe, nabo ndabashimiye. Ndetse byari kuba byiza nsubiye mu magambo, ariko kubera ko mugenzi wanjye yabivuze, abantu benshi basigaye batwite impanga kubera yuko ibyo nzanje kuvuga n'ibyo azavuga. Nuko ndashimira ababyeyi bacu bo mu buryo bw'umubiri kuba baradushigikiye bakabona yuko ari ngombwa kugira ngo badukomeze, kugira ngo dukore icyo Imana yadushize ku mitima. Ababyeyi bacu ntacyo twabona tubitura, ariko Imana yo mu ijuru mwamenye, Imana yo mu ijuru mwamukorera ibiture kugira neza. Ndashimira ababyeyi bacu ariwe Pasiteri Nkomezi na Pasiteri Maisha ndetse n'abandi ba brothers twungutse muri uyu murimo, batwigisha, baduhugura, baduheza inama. Namwe turabashimiye kandi inama zanyu ziracakenewe. Hari akamesaje kamwe nshaka kugeza ku rubyiruko k'ijambo ry'Imana riri muri Mubwiriza 12 umurongo wayo wa mbere. Reka tugasome gatoya just kagende ku basore, hanyuma dukomeze kwagura ubwami bw'Imana. Mubwiriza 12 umurongo wayo wa mbere haravuze ngo uje wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe, iminsi mibi itaraza, imyaka itaragera, ubwo uzaba uvuga uti sinejejwe nabyo. Amen. Ni ukuvuga ngo ubusore bavuga, murambabarira mvugeho gatoya, ubusore mvuga ntabwo ari ubungubu bw'abakobwa n'abahungu. Ubusore mvuga ni igihe cyose uba ufite umwanya wo gukora icyo Imana yaguhamagariye. Nimba ndi hano ngewe mu Bugande, ubu ni bwo busore bwanjye kugira ngo mbukoreshe mbibyaze. Ahari uyu mwaka uza nshobora kutaba nkiri hano, ariko uyu mwaka cyangwa se uyu munsi njewe ukiri hano Kampala, ni inshingano zanje kugira ngo nkoreshe ubusore bwanjye. Utaragwara, utaragera mu zabukuru, koresha umwanya wawe ugifite uburyo. Rero iyo message igere ku rubyiruko bwose. Murakoze cyane, Imana nawe urakoze cyane. Nkatwe nka media turabashimiye cyane ku ntego yanyu ndetse n'ibitekerezo byanyu mwabashije gusohora. Hari ababitekereza bigashira mu bitekerezo, turabashimiye cyane. Ndetse tunashimira n'ababari inyuma, mwavuze ko Reverend Maisha na Pastor Nkomezi, nawe ni Reverend ni Pastor. Okay, Reverend Nkomezi, tunabashimira zose n'ikindi ku bufatanye bwabo namwe, ngira ngo nabo nabo membre ba new generation. Wow, ubwo ubitekerezo kuzinjira abana rero ndabahita mbaha namba yanje nje muri groupe nubwo ndazoza senga ariko ngomba kuza nkurikirana. Okay. Tunabashimira cyane kuba mwaduhaye imyanya muri iyi minsi yarahenze. Turabashimiye cyane kuko ubu n'ubutumwa buzagira henshi kandi hatandukanye kandi hakomeye. Turangiza ikiganiro cyacu twibutse ko turi kumwe na Wood Lake Moro cyangwa se Wood Lake Motor kuri East African English.
bafite imodoka zitandukanye kandi zigezweho wabandikira kuri please 182235391 uzagure aho ari hose uzaba uri imodoka zizakugeraho bakora shipping nawe utaha ciao ciao